Iyi niyo modoka yatwaraga Rwanda FC. Iyi modoka yatwaraga Rwanda FC hafi championnat yose. Ngo bakajyana inyuma. Bakajya inyuma twamara gutsinda bamwe bakurira bakagira nari ya hejuru akagenda bayikubita igihe gihe dutwara igikombe urumva bisi bari bakoteje bisi yo kubatwara ariko hafi ya bose bari bibereye muri kamyoneti imodoka ya coach bakagenda babyina babyina abandi bari hejuru aho ngaho bwe neza ukuntu batwaye abakinnyi b'ikipe y'igihugu bagatorokera mu Budage ni igitangaza kuko byarambabaje tugiye kumva nijoro bati mwitegure perezida araza kubasuhuza nirukanka mu bakinnyi mwitegure mwitunganye mumere neza perezida araza kuza kutureba muhungu wawe w'imfura muri ekipe ya Manchester United reka mbaye ikaze mwebwe mukunda UC Sports TV mutangire mukanda aho hasi hafite ibara ry'umutuku hitwa subscribe kandaho reka dusuhuze abantu bahere mu gihugu cy'Ubwongereza Faraje tubona ubutumwa bwawe dusuhuze kandi abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu bari mu Burusiya ndetse na Australia ntibagiye ibihugu by'ibituranyi by'u Rwanda Burundi Tanzania Kenya za Ethiopia Congo Kinshasa na Brazil nayo nyishyizemo ari nako na Congo Brazza nayo ndayiramukije tubahaye ikaze turi kumwe n'umuntu ukomeye mu mupira w'u Rwanda uyu afite agahigo yuko ubwo nimba nibeshya araza kunyibutsa neza ko gutoza ikipe y'igihugu nyuma ya jenoside ni we rwose wayifashe mu minwi ye yatoje ekipe ya Rayon Sport atoza APR ntago byakunze kubaho nk'umunyarwanda muri bira bihe yagize atya atoza kandi ikipe y'u Rwanda nabikomojeho ari kuyatozaga ekipe ya Rwanda abantu bibuka Sekafa 99 bahise babyibuka afite amateka menshi yarawukinnye akinye mu ekipe ya Etincelle ntago yitwaga Etincelle yitwaga gute araza kubitubwira reka tumwikaze ntwaye umwanya munini kumwe introduiza ariko nimunyemerere muvuge noneho izina bamwita Rudasingwa Ronge nguhaye ikaze je murakoze nitwa Rudasingwa Ronge nkaba mfite imyaka 63 y'amavuko igihe kinini cyanjye nakibaye murebye mu mupira kuva ndi umwana rero umupira nawe utangiye ndi muto cyane kubera ko nakuriye iruhande rw'ikibuga ahitwa ku Nyondo mu seminari hakaba aho seminari tuye naho nigaga primaire naho natwe twari dutuye hari hagati gusa y'ibibuga bituma rero nkunda umupira kuva ndi muto cyane nkajya kureba aho bakuru bakina ba seminarista bakankunda rimwe na rimwe bakananshyiramo niga muri primaire nkigakina mu bakuru bituma ngenda nkunda umupira ni nuko nawutangiye urebye nawutangiye mu kigo cya seminari yo ku Nyondo hari seminari ntoya na seminari nkuru seminari ntoya yarimo abakinnyi b'abahanga cyane b'icyo gihe ariko batagaragaraga ahandi hantu uretse mu kigo ariko aho nibukira nuko bahuraga n'amakipe yo kuri Goma kuri Goma ni hari muri Zaire icyo gihe bakaza kuza gukinira ku Nyundo byabaga ari ibintu bidasanzwe barenze ku Gisenyi bakaza gukinira ku Nyundo no kuvuga ko icyo gihe Nyundo yari ifite abakinnyi bakomeye ku buryo ikipe ikomeye nk'iyo kuri Goma habaga amakipe akomeye cyane icyo gihe yashoboraga kuza guhura natwe bikadushimisha rero cyane kuko twumvaga ari indi ntera twagezeho kandi turi abana cyane turaje tubyinjiremo cyane ariko hari yashize igihe navuga ngo utagaragara mu itangazamakuru abantu bumvishe izina ndabizi imitima hari ukuntu igize akanyamuneza cyangwa se yishimye wowe uri yumva utunguwe ndumva nakubeshye ndumva nasheshe urumeza kubera ko umupira ni mu kintu nabaye imyaka ngira ngo yose yanjye
nkaba nzi ukuntu najyaga gutangira nka match ndi umukinnyi urumeza nagiraga mbere yo gutangira ubwoba ikintu kidodo nagiraga mbere yo gutangira muje mumbwiye ko muzansura tukaganira ako kantu kwembe kabaye nk'akagarutse numva nsa n'umuntu wongeye gukonekta na monde y'aba sportif cyane ku buryo naguhishe nabanje kugira ko kantu gasa kameze nk'ubwoba bwo kujya muri match kumugize ubwoba cyangwa se uri umutoza abakinnyi baba barimo gukora ibyo bita homing bishyushya uri mureba indi kipe yishyushya ako gatima ukuntu gakubita ni nako kakubise mumbwiye yuko muza kunsura reka dusubiraho noneho gato mu utangira umupira ukina nyine mu iseminari urazamuka gutyo uza kwisanga noneho kuko nimba nibeshye uhere muri equipe ya Tancel mbere ititwa na Tancel dusangize byari umwuhe mwaka utangiye yewe hari kera kuko byari nko muri za 72 kubera ko 73 haje kuba ibintu twise nk'ama evenement hiru yagenda hirukanwa abanyeshuri tubisa birahagarara hanyuma 74 nayo urebye nyigumamo muri ekipe yitwaga Gepard niko yitwaga yakunda kwita Beach Sport cyangwa Gepard karakazi naka ka ekipe ku kisenyi icyo gihe ubu yaje guhinduka ubu yahindutse Tancel naje kwigarukamo nyuma muri 83 mvuye muri Rayon Sport nari natangiye mu 78 utangira muri ekipe ya Gepard ndumva ari igihe cyaba babishira mwarakinanaga bishira n'umwana cyane nge nakinye n'abakuru be nakinye n'abakuru be buriya ni umuryango ugira abagize cyane abakinnyi cyane ari tukagaba baramazan twakinanye igihe kinini nabo nabo babaga muri famiye yabo na ni famiye y'abantu bakinnye umupira cyane bishira njye namugize nakinnye nawe agahe gato mvamo ahubwo namutoje igihe kinini muri Tancel ndaribu twe tuvuze kuri Gepard twe dutangireho noneho dufashe noneho uduhishusho ugenda utunyuramo muri ma ekipe wagiye ukina uva Gepard werekeza muri Rayon gutyo ndakeka yego mvuye muri Gepard nagiye kwiga ibutare rero ryari ishuri ry'ubuganga nigagamo muri groupe scolaire y'ibutare ikaba groupe scolaire nayo yarizwi cyane mu bintu bya sport matritisme football volley basket yari ikipe yari ishuri rizwiho cyane kugira abanyeshuri bazi imikino mbamo gihe narimo muri groupe Rayon Sport na Mukura bakunda kunsura bakaza kureba aho nyina kuko nari umukinnyi mu by'ukuri ugaragara cyane nibwo rero muri 78 nibwo naje kwinjira muri Rayon Sport uva muri Rayon Sport werekeza mvuye nge nakinye muri Rayon Sport kugera 78 kugera 82 82 mvamo njya muri Tancel Tancel rero nyikinirayo imyaka 4 wa gatanu nibwo nagiye gutangira kwiga iby'ubutoza hanyuma nza ariyo ntoza nk'umu ibyo bita entraîneur joueur nari nkishoboye gukina ariko nanatoza nyitoza ndi n'umukinnyi noneho nza gukomerezaho uza gukomerezaho ariko ikindi mu bimwe mu byo washoboye abenshi byagoraga muri biriya bihe ndetse n'ubu ngubu twaganire zimwe mu nshuti z'abatubwira yuko wowe washoboraga gukina ukaniga wabikoze ute niki cyabigushoboje yego icyo kintu ni ikintu nkunda kuganira n'abakinnyi banjye bose guhera muri mu bakinnyi nakunze kugira gutoza kuko ntangira gutoza urebye natoje Tancel ariko abana bose natozaga cyane cyane aba banyarwanda bahariya nabatozaga buri gihe
kwiga bakanakina kuko njyewe byaramfashije ahubwo iyo nabaga ndi mu ishuri numvaga meze neza kubera ko sport mu byukuri buriya iri mu bintu bituma umuntu agira fresh mind cyane ubigatuma wiga neza nge rero byaramfashaga gusa rimwe na rimwe ngombwa yuko umunyeshuri asiba nk'imyitozo se hakaba ndetse na rimwe na match yasiba kubera ishuri ariko ntago byagombye kubuza umwana kwiga kuko ahubwo biranagendana ku buryo n'ubu ngubu ahubwo abatoza bose kuko bashoboye kugira ngo bumvishe abakinnyi ko bagomba kwiga banakina ikindi yego muri iyo ko kwiga kwawe ujyana amahirwe nyine usura soza urangiza ku kwiga ukurikirana ibyo kuvura cyangwa se ubuganga niko navuga tubwire uri muri tensere ngo waranabikoraga byose ndi muri tensere urumva mupira wo mu Rwanda igihe cyacu ntago nabyita professionnel wari byari mu buryo bwo kwishimisha harimo ikintu kinini cyane cyo kwishimisha kurusha uko wabihemberwa aho rero byasabaga ko ugomba kuba ufite ikindi kintu ukora rero ndi muri TSR kubera ko yari ikipe ifite sponsor ukomeye icyo gihe Bralirwa yarayifashaga ikariha transport ikariha akazi abakinnyi bose barakoraga bakabashakira akazi hirya no hino abandi bagakora mu ruganda noneho bigatuma mukora mwagiye tukarangiza saa cyenda tukajya mu myitozo bikubiye amasaha abiri atatu yabaga hagije buri munsi kugira ngo tubashe gukina match neza ku cyumweru muri rusange ushobora kuvuga ko wakinnye imyaka ingahe mu mupira w'amaguru nakinnye imyaka myinshi kuko ubwo nakugereranyiza ko nahereye muri 72 nkageza muri 87 ubwo nasezeraga muri ekipe nasiyonali y'igihugu ubwo rero ni imyaka 15 mu byukuri uri aho ngaho urimo urakina mu maclub tutagiye muri ekipe maclub ko nasiyonali nawe nagiyemo muri 78 kugera muri 87 nyibera na kapiteni guhera 82 kugeza igihe nyiviriyemo ni rekodi nyinshi umuntu ashaka kwibaza niki cyatumye ubundi usezera gukina umupira imyaka yari yageze urebye umupira uraryoha kuvamo biragora utangira gukura ukibishaka ariko umubiri ntukwemerere rero nagize ibyago nari mu kipe y'igihugu kugira ngo nza kuvunika irivi ry'ibumoso ngira ngo urirebye neza ntago rireshya niri rivunitse bimbera imbogamizi ikomeye cyane ku buryo navaga mu kibuga buri gihe ivi ribyimbye ndimo kurira ko ntabashije gukina nk'uko nsanzwe nkina biba kabiri bikaba gatatu muri ikipe y'igihugu ngakina byageramo hagati nkagomba gusaba ngo basimbure rwose numva bitanarimo kubishobora mpitamo rero kusezera nk'umukinnyi hari ibihe ujya ukumbura ibihe bye ni byinshi mu by'ukuri ibihe ni byinshi cyane nk'umukinnyi nakubwira cyane cyane hari ikintu abakinnyi bagiraga kera n'ubu iyo ngiye natozaga nicyo nabaremagamo cyane hari ikintu cyitwa urukundo rukomeye cyane binkumbuza umupira ku buryo abana barakundanaga ukayoberwa birenze ubuvandimwe twebwe nta transport zihambaye nk'iz'iki gihe twagiraga njya nibuka nka match twagiye gukina icyangugu mba muri iyo ekipe ya Gepard turi abana kuko bazaga kunsabira uruhushya mu rugo n'umwana mama arabanza aranga tugomba guhaguruka saa sita y'ijoro kujya gukina icyangugu n'urugendo rurerure urugendo rubi umuhanda mubi uteye ubwoba ariko wareba bicaye bose mu kamyoneti begeranye mama ntanarunyuma hari ndatoroka
amuruhisha ndagenda tugenda twishimye cyane ariko umunaniro urabyumva ari wose tugerayo icyangugu mu gitondo mugomba gukina ikigoroba nyuma ya saa sita abakisinziriye abambara inkweto basinziriye kubireba ibyo bintu byibuka n'ishyaka ryari ririmo bashaka gutsinda ugasanga mu by'ukuri ni utuntu rimwe na rimwe nifuza ko abana b'iki gihe bakundana bakageza kuri urwo rwego turakina nubwo tutatsinze icyo gihe twaranganije ariko bigaragara ko ni ikipe twarushaga ahubwo twatsinzwe kubera umunaniro umunaniro twaranganije kubera umunaniro muri match ikurikiyeho yo guhuya iyo bita siko haba match ya Arena Retour match retour rero twarabatsinze ku Gisenyi ibyo biri mu bihe ujya ukumbura ibinge nkumbura ni byinshi cyane kuko hari ibindi nkikina muri Rayon Sport gukina match zirenga 20 udatsinzwe match twanganije yari imwe ikipe yari inoroshye cyane yitwa Rwinkwavu yari standard ikipe yafashwaga n'abantu bo muri za mine hariya yari ikomeye irimo abana baza umupira ariko batageze ku rwego rwa Rayon Sport turaho twaratsinze izindi zikomeye za Kiyovu za Mukura zande tugiye guhura nabo kubera kwirara nako igikombe twamaze kugitwara turanganya ariko ibihe nshobora kwibuka byiza cyane by'icyo gihe nuko buri gihe twagendaga insinzi nk'aho twamaze kuyibona tukagenda twiririmbira twishimye tugakina match tugatsinda mbese buri gihe insinzi ya buri munsi nta kintu kiryoha nkabyo kuko buriya mu by'ukuri gutsindwa mu ntuza mu mupira rimwe na rimwe ubundi kuba filozofe b'umupira bavuga yuko burya rimwe na rimwe ari byiza kuko biguha avantage yo gutekereza kurushaho kuko iyo ukomeza utsinda wibaza ngo ni wowe w'igitangaza utazi ko hari abandi bashobora kukurusha watsindwa rero hari abababara birumvikana ariko ababitekerezaho cyane burya n'abatoza kuko bibaha ubundi bwenge gutekereza uko bagomba kubigenza hari nk'ibihe bibi wagize igihe wakinaga Kariyeri y'ubukinnyi nakubeshye ibihe bibi nagize n'iyo mvune ntabwo nshobora kuyibagirwa kuko ni imvune yatumaga numva ngifite umubiri ufite ingufu ariko iyo mvune ikambangamira buri gihe ikambangamira nagera ahantu ikibuga nkabanza kugisura nkareba niba kimeze neza kubera ubwoba ibyo bihe rero bya mbere bibi cyane kuko sinakinaga ngo ndangize match nk'uko nari nsanzwe nakinaga buri gihe mfite ubwoba icyo gihe cyambereye kibi nk'imyaka ibiri ya mbere mibi cyane yo kurangiza umupira ya nyuma uri umukinnyi hanini wakunze kuba kapiteni wa ekipe navuga ngo ni ubuyoboye nyine abandi bakinnyi mu kibuga hari ukuntu tubona ronje hari ukuntu tubona nko mu gice cya mbere cy'umukino abakinnyi bagiye muri mu rwambariro kuruhuka ni iki mwavugaga muri vestiaire njye navuga cyane ndumutoza kuko ndi umukinnyi kubera nari kapiteni koko nibyo nabonaga ibintu byinshi nkashobora kugiramo inama umutoza nkaba navugana ariko nyamara uriya mukinnyi se hariya cyangwa se uriya mwanya muri iriya kipe turimo gukina harakomeye nashoboraga kumugira inama y'akanya gato kuko mu kiruhuko mu gice cya mbere n'icya kabiri haba hari akanya gato cyane ariko nashobora kumwongorera nkamubwira nk'ikintu kubera ko abenshi bangishaga inama ari gushyiramo abakinnyi ari n'igihe nshobora kubagira inama y'uburyo turi bukine kubera ko kugera aho ndangirije muri national nakinaga nanafata amasomo yo gutoza bigatuma rero ngenda menya utuntu twinshi cyane mu mupira nshobora kugira abana inama nk'umutoza se wavugaga ikinyi ni cyo wabwiraga abakinnyi andi umutoza nibyo biri interesting kuko ndi umutoza umutoza wese yigishwa ibyo bita analyse
kureba ikipe muzakina bwa mbere ukabuyizi ukamenya ugikina ukamenya imyanya yose yabo uhereye mu izamu inyuma hagati imbere amara kubareba ukamenya buri mukinyi wese ingufu ze kinesize amara kuzibona ukamenya uko uri bupanga ikipe iyo rero wabaga umaze gupanga ikipe wa yajyaga mu kibuga kenshi na kenshi mu rwego rwa tactique bavuga ko hari ibintu bishobora guhinduka utari wateganije ni kenshi biraba noneho mwakina wenda bakabatsinda muri icyo gice cya mbere bakabatsinda nk'igitego kimwe biterwa n'ibitego babatsinze babatsinze kimwe kinjira nko muri mu rwambariro ni ngombwa ko abana babanze bakaruhura imitwe gato bakaba icyo kunywa mukabuza abantu kubegera nabo ubwabo bakaba batekereza kuko nabo ni abantu ni bakuru burya harimo benshi babazi gusoma umupira bazi kumenya uko umupira ukina urimo gukina noneho kuko wamaze kuwusoma ukamenya aho uhera ukabanza guhera kuri ikipe yose cyane cyane yabo kugira ngo ubibutse ibyo bagomba gukora uhereye ku kipe yabo none wabona uti iriya kipe yari ikomeye hariya umuntu se waduteye ibibazo cyane nuriya hagati se bagumana umupira umwanya munini bagatuma tutawubona badusatira batera imipira miremire se ukamenya icyo uheraho cyangombwa kiri butume babasha kubasha gushobora iyo ekipe ntikomeze kubasatira cyane rero warangiza ukagiye ukamenya muri abo bakinnyi bawe ufite ukuri buze kubigenza niba ari uze gusimbura akajya mu kibuga ukabanza ukamuha kuraje niba yanakosheje ukamubwira uti ukosore hariya ugerageze ukore ibi n'ibi n'ibi byagera mu kibuga ni umukinnyi na umuntu nk'abandi akaba byenda byamunanira cyangwa se akabikosora ariko ukaba wamaze guteganya ku ntebe isimbura igihe bimunaniye kugira ngo udatinda gusimbura noneho ukaba umwana kubitwa kurushaho uri nk'umutozo cyagihe nyine uri umutozo wakoreshaga iyi filozofi mu gutoza kwawe mu gutoza kwanjye kubera ko nakinnye imyaka myinshi hagati mu gutoza kwanjye nibanze cyane cyane hagati buri hagati bakunda kwita ngo ni rwo rutirigongo rw'ikipe buri here mu izamu uriya murongo utyo muzamu hari abo bita ba libero niko twabitaga ba libero hari ba libero hagati aho niho nakinaga kuri umwanya wa gatandatu hakaza nimero icumi hakaza nimero icyenda uwo murongo n'abantu bakomeye cyane muri ekipe rero igihe cyose natozaga kubera ko hagati ariho hahuza abo bantu bose nibanze cyane gutoza abakinnyi bo hagati kugira ngo ab'imbere babone umupira neza kugira ngo ab'inyuma babone aho bawucisha batawubarengeje urabizi ko abantu mu kera bakinaga ibintu bitagipira ndaguteye akawuvana aha akawujugunya imbere atawucishije mu bo hagati hagati rero niho nibanzeho cyane muri filozofi yanjye yo gutoza ikindi wenda cyo mvuze ni filozofi nakwita tactique ariko filozofi yanjye cyane yari yibandaga mu gufasha abana bakiri bato kuko buriya siporo ya competition tubyemere cyangwa tubyange niy'abana bakiri bato iyo ukomeza utoza ukabona abakinnyi batangiye kuba bakuru udategura bazabasimbura buriya mu by'ukuri ujya umenya ko hari igihe bizahagarara bikanga rero filozofi yanjye nayo yabaga buri gihe yo gukurikirana abana baturuka hasi nabihereye muri tenseri bigenda neza ngeze muri Rwanda FC ho twari ikipe y'abana cyane abantu bakiri batoya ntabwo byamfashe igihe kubaforoma ko bari abana baziranye muri Rayon Sports ntabwo nabonye umwanya uhagije kuko Rayon Sports nasanze ari ikipe mu by'ukuri ifite abakinnyi bakomeye icyo gihe naje mva mu Buholandi nsanga ari ikipe ikomeye
nyuma ya genocide kuyiheraho bya ntago byanguye cyane kubara abakinnyi nari nzi bon urebye nta formation nini nabahaye narabatoje nk'abakinnyi basanzwe bazi umupira ariko iyo ntindamo byari ngombwa kungenda chakisha abatoye kuko niyo filosofi yange ngewe mu gikuri noneho nk'abana batakubonye ukina uri umukinnyi umeze gute bana batorwa mu byukuri menya barahombye yarahombye cyane n'abantu banje bajya babimbaza bakambwira bati reko papa ko bavuga ngo waruze umupira koko nta n'agafoto nta n'akavideo nkababwira mugumane ibyo nshobora kubabwira kuko ikimabwiye cyo nuko nakinaga neza cyane kinaga neza igihe cyose nakinnye abatoza bamfatagaho urugero yego amfatagaho urugero natojwe n'abantu benshi bamenyereye iby'umupira hari buri ya Rose Kanamugire yaragutoje yarantoje muri 78 muri ekipe nationale hari umuzungu witwa Joachim Fickert hari uwitwa Bent umudage nabo ntoje muri Rayon Sport abantu bose bantoje nari urugero rw'abandi mu kibuga kuburyo ibyo nakubwira bangishaga inama nkaba nababwira nti njye ndabona twakora dutya kandi kenshi barayikurikije rero mu mupira nakinaga neza nkashobora gukina ngafasha b'inyuma kubera nari muremure nashobora ngafasha abo hagati ngafasha nabo imbere kuko naratsindaga cyane kenshi kuko nanzi gusoma umupira nk'iyo nko muri nasiyonali yo nabonaga tuvuge nk'amuvara tuvuge yirukanse agiye ku ruhande namenyaga uko umupira wari buhereze nkavuga amuvara akunda kuzamura kuri uru rwego umupira ya uzamura nkaba nahageze nkamutsindira igitego akishima n'umutwe kubera ko nanze gusimbuka cyane urumva rero natsinze ibitego byinshi kubera gukoresha amayeri gusoma umupira mbere y'igihe nkamenya mugenzi wanjye icyo agiye gukora nkamutanga kukibona bikamfasha gukina numva nisanzuye umupira nawukinnye neza nisanzuye ntabwo nigeze nkukina numva akoba k'umupira birumvikana utaratangira ariko iyo nabaga nawugezemo umukinnyi uwo ari we wese twahura numvaga nta kintu andushije wakundaga yego koko wakinaga kuri gatandatu aho dukunda kwita nyine umurekiperateur cyangwa se umukinnyi imipira ariko nanone wakundaga kwambara nimero gatandatu iyo utayibonaga ntabwo ryaremaga wa mugani nimero yanjye byari bizwi urebye nta kinini cyane cyabiteye urabona ko ubundi bavuga nimero imwe mu izamu nimero ebyiri ku ruhande rw'iburyo nimero eshatu ku ruhande rw'ibumoso nimero enye uriya centre defense uriya libero kagira nimero gatanu niko byari bizwi niko byagenze niko byari bizwi nuko byatangiye noneho uwakinaga imbere yabo gato yambaraga gatandatu yego ukina imbere yanjye gato akambara umunani ukina imbere yanjye gato akambara icumi mu mpande habaga karindwi akabana cumi na rimwe urumva hakaza n'abariya b'imbere icyenda n'icumi cumi n'icyenda rero bigenda bihinduka ubu ngubu kubera umuntu akunda nimero akaba ati nkunda nimero cumi na kabiri nkunda nimero icyenda ariko iyo nimero kuva nyifashe aho nakinnye hose narayigumanye uko narayikundaga ekipe yose wajyagamo ngo barayibikaga barayimbikiraga bakaba bazi ko ninjye gukina benyemereye gukinamo iyo nimero bayireserve bakazahima iyo biza gushoboka ntuyibone ntabwo ari gukina byari kumbangamira nari gukina ariko byari kumbangamiramo gakeya tukira no kubigendeye no gukina mu kanya gato tubwiye nk'abatoza ubu byagushobokera ko wadukora nk'abakinnyi cumi n'umwe mwakinanye pana watoje twakinanye uvuze bamuvara n'umuzahantu yego yari umukinnyi mwiza muvara yari umukinnyi mwiza cyane nabavuga ariko kubera kugenda nibagirwamo hari abo wenda bancika nko mu izamu nakunze umuhungu witwaga Ngabonzima yari umuhungu uzizamu
yakinaga muri Panthère eh muri rero yitwaga Sabiti nawe umuhanga cyane umushyira nk'umureserve yaba yabongo uretse ko Sabiti yamurushaga imyaka yaramubanjirije undazazamukano namuvanamo hanyuma twagize abaribero bakomeye ariko uwanyuze no muhungu witwaga Rutabingwa Rutabingwa yari elegant byabindi uzabakinyi kera bitaga ba Beckenbauer Beckenbauer umupira yakinaga yakinaga afite elegance bibaza umuntu wakinaga kuri gatanu bikagera hano ashobora kuzamuka gatsinda nibitego ni nka Ramos bimeze yego Ramos muri Ramos ariko noneho Beckenbauer akashyiramo n'ikintu cya elegance kituma umukunda kubera ukuntu ateye gusa Rutabingwa rero yari umwana umeze gutya yari umuhungu umeze gutya hanyuma twagiye tugira n'abandi witwaga Mugema ahanini barava muri Rayon Sports kuko yari ikomeye cyane kandi irimo abahungu b'abasore bakomeye witwa Mugemana hakaza buriya ubwo ngo rwose banariho witwa Chrysostome ni umuhungu aba mu Bubiligi yaje ari mutoya ariko afite yari muremure azi gusimbuka azi gufunga aba defend aba striker bakomeye ego nabo yari umuhanga cyane hanyuma baragira garuke muri reyo ruhande rw'iburyo ntabwo twakuze kugira abantu benshi ariko hari uwo twakinanye n'ubu nawe ariho witwa Juma Para yari mugufi bitangaje ariko afite ubuhanga budasanzwe yashoboraga kuba uri muremure bagaguhereza umupira w'umutwe akaza akawutera ukawushakisha kubera ko wari uzi ko ufashwe n'umuntu mugufi ukawushakisha ukawubura yari mfite detente idasanzwe mfite detente naramukundaga kandi azi no kuzamuka urabizi ko abantu mu mpande bakunda saba kuba wihuta bo hagati rero buri gihe igihe cyose myaka yanjye yari jyewe ndaheza sinakwibagirwa kuko kuva no muri kuva na national ariwe bihitamo buri gihe kuri uwo mwanya nuko ari jye wari ukomeye kuri uwo mwanya hanyuma haje undi witwaga Runuya Runuya nawe yari umuhanga cyane kuri Witina Dis Runuya yari umuhanga cyane hanyuma hakaza ku ruhande rw'iburyo hazaga umwana nawe wari umuhanga cyane wari uvuye muri Panthère yitwaga Napoleon yari umuhanga cyane nawe yari umuhanga cyane iruhande rw'ibumoso wari witwa Ndiki Benikitara yari umwana w'umunyekongo waje inaha aje kwiga muri universite hari Butare noneho ageraho kubera umupira akunda umupira aza kureza amashuri ho gato abona akazi mu Badage hariya ariko Ndiki yari exceptionnel ntabwo yarasanzwe ku gihe cyacu hanyuma rero hakaza Muvara we rwose ku mwanya we ngira ngo muri iki kinyejana ashobora kuza mu wa mbere rwose yari umustrike ushobora gukina ku ruhande hano cyangwa imbere hose kuko yarazi gukora ibyo bita amapermitation Mvara mufataga yabona wamuziritse akazamo imbere wamukurikira ubwo ukabutaye umwanya wawe urabyumva utamukurikiye agafatwa n'uwashobora gushobora byakwanga agaturuka ku rundi ruhande yari afite ubwenge bw'umupira Mvara akamenya rero no gutsinda akaza n'undi wamukurikiraga urebye witwaga Hassan umwana nawe wakinaga muri Kiyovu nawe yaje kuba professionnel mu Bubiligi nawe ariho nawe Hassan yari umuhanga cyane nk'umutoza wabo watoza nk'iyo ekipe yanyu uyitoza umutoza twafata nyine nkuwa kuko nk'iyo ekipe ukuntu uri kuyimbwira wamugani yego ni nka ekipe twafata yo kuva irindwi kabiri kuzamura ariko muri irindwi kabiri hari abo nge nabonaga narebaga abahanga cyane abitwaga ba Kamatari abitwa ba Ruzikana Mugire abitwa ba Semukanya
bicyo gihe abitwa ba Kito muri Kiyovu harabakinnyi b'abahanga washoboraga kurebera umupira nawe ukumva ko bikaguha ingufu zo kuzawukina. Uwo mutoza wo muri kiragi wari mwiza subuninda umuntu yahiyo ekipe be muri cyo gihe mu byukuri ubundi urebye ntabwo twagize abatoza benshi. Yego. Navuga ko igihe cyacu umutoza wari uzwi ukomeye wanabyize wabigiriye amahugurwa akomeye yari Aloys Kanamugire. Ni nawe watozaga national abazungu bataratangira kuzaba batoza muri ekipe nationale. Ariko twagize undi w'umuhanga cyane ari nawe wigishije mu byukuri ibyo nakwita football moderne abakinnyi b'abanyarwanda n'uwitwa Joachim Fickert. Ari nawe wa mbere wanjyanye mu byukuri mu Budage ampisemo njya kwiga ntangira kwiga hariya ibyo gutoza. Joachim rero yari umuhanga cyane ndi buhe umuntu ekipe na muhaye Joachim Fickert na Aloys Kanamugire bagafatanya bashobora gukora ekipe nziza batwara nk'igikombe cya Afurika. Bakitwara neza icyo nzicyo bakitwara neza. Reka tutwinjira muri kariyeri yo gutoza byaje kuko wari urangije cyangwa bigize kubigira mu ndoto. Gutoza nabigize mu ndoto. Joachim niwe wabinjyanyemo mu by'ukuri yarambwiye tuko mbona ukina umupira uri mu bwenge ufasha abagenzi bawe urababwira uravuga bikosa ukaribona kare ukavuti tugire dutya ijambo ryose rivuye mu mutoza rikabanza kucamo nka kapitene bigenda bituma ngira kwifuza nanjye kuba nazaba umutoza. Buhoro buhoro uko ngenda ndangiza ngenda ngirana n'amasomo nyikina bakanyigisha iby'ubutoza bituma rero ngenda mbitangira. Wari ufite lisansi si buragira ngo ndacyamenya na lisansi yari za anabina rero inkuru muri zo niyo nari mfite nayikoreye mu Budage nyuma ndi nyikorera muri Brazil. Urebye amasomo y'umupira yo nari nyafite ahagije kugira ngo mbashe kwigisha umupira w'amaguru. Ni mu mukanya muri introduction nabivuze ni uri umwe mu batoza bafashe ikipe y'u Rwanda nyuma ya Jenoside. Yego. Byari bimeze bite u Rwanda rwari navuga ngo ruvuye mu bihe bitameze neza tubwire. Nyuma ya Jenoside naraje nari nturutse mu gihugu cy'u Buholandi ntoza Rayon Sport. Yego. Na ntoza Rayon Sport kubera ko njye nagize icyo gihe mu Buholandi narakoraga mu by'ubuganga muri laboratoire ahantu bita Utrecht. Yego. Noneho aho njye naturukaga hari ahitwa Lise. Lise hari ikipe nakwita urareba haba iwabo haba division ya mbere. Division ya kabiri ni nkayo bita division ya mbere niyo ibirimo aba professionnels n'aba semi professionnels. Iyo yari se rero yari mu cyiciro cya kabiri mu Buholandi akaba ariho nakoraga imyitozo. Muri iyo kipe rero nagiraga occasion yo kujya kureba Ajax Amsterdam yari ikomeye cyane icyo gihe 1994 yari ikomeye na 1995 iriyo yaba Clivet na ba Rijkaard bariya yari ikomeye cyane. Noneho bakaza muri iyo ekipe gushakamo abana aho nenda kubihuriza rero nuko naje Rayon Sport nkayibonamo ikipe ngiye gutoza mu buryo bwaho nari mvuye kuko batoza neza cyane abaholandi batoza neza pe. Noneho ndatoza ikipe igakora ibintu kuko abantu bari bamenyereye imyitozo y'abantu birwa birukanka bagenda mu misozi sinzi bakora ibintu bitajyanye n'umupira mu by'ukuri abana batoza umupira wa tekinike tukaganira baba inshuti zanjye cyane yari nonansenke. Nansenke rero abantu bose bambona koko bakanyifuzamo umutoza w'igihugu gukipe igihugu nibwo rero banyegereye ndavuga nti
ntabwo nabyanga ko umupira ni ibintu nakunze kuva ndi muto ntabwo nashoboraga kubyanga nubwo numvaga nshaka gutanga ingufu cyane muri Rayon Sports kugira ngo igire urwego rurenze urw'abandi bigaragara ubwo rero ikipe nationale barayimpa ariko ubwo nari ntarutse gato ku kintu cyangombwa cyane ashaka kubwira ko umupira w'amaguru icyo gihe mbese kwa rukutangira ariko uvuga uti uwampa abantu bakongera kukunda nk'ambere noneho najya mu myitozo muri Rayon Sports natoreza gahariya urabona ikira kigo cya Saint André hari stade yari inyuma ya hari ya stade y'Inyamirambo yego ndahabona munsi ni stade de la Métier yego stade de la Métier niho natoreza Rayon Sports tukiza tukiva mu nyiva mu Buholandi noneho nkabona abantu buza ikibuga baratunze ikibuga baruzuye kuko njyewe ari ibintu numvaga bisa n'ibindenze nibazaga ko abantu batazongera gukunda umupira ukuntu abantu bicanye urwango rwari mu Banyarwanda nkibaza yuko n'umupira bishobora kuba gutyo mbonye ukuntu ahubwo kutoza n'ibyishimo mbona mu bantu abantu baza ari uruvange bose ari Abanyarwanda ndavuga ntibishoboka ntabwo bashobora kuma iyo shansi yo gutoza ikipe y'igihugu ngo ndeke kubikora kugira ngo n'igihugu cyose kibone yuko umupira w'amaguru hari ikintu ushobora kumarira Abanyarwanda nyuma ya genocide. Ubwo rero barayimpa dukora imyitozo noneho bati ugomba kugerageza tukareba urwego tugezeho yego batujyana gukina hano hakurya i Uganda i Kampala gukina na ekipe nasiyonali yawo yego twitwara neza ku buryo abantu batangaye ntabwo bibazaga ko Abanyarwanda bavuye muri genocide n'ibintu byahabaye bashobora kugira abana bashobora gukina umupira mwiza gutyo bakinnye neza ntabwo twaranganije ntabwo twatsinzwe twaranganije ariko bigaragara ko ikipe y'u Rwanda yitwaye neza nta complex nta bwoba kuko abakinnyi banjye nicyo kintu nabatozaga cya mbere kutibaza ko umukinnyi yari kinakurusha ni umukinnyi nkawe wenda afite imyitozo ariko nawe ibyo witoza bifite akamaro cyane ku buryo ushobora kumutungura bigatuma rero abakinnyi banjye nta complex umukinnyi wanjye n'umwe yagiraga iyo namutozaga wahise ugira n'agahigo ko gutoza Rayo ndetse na pe muri birambi yego byari bimeze bite ntabwo byakunze kubaho noneho ku munyarwanda yego wakoreshaga ronje urebye njye ibanga ryanjye nuko ba sportif mu by'ukuri buriya abantu bagira urukundo ariko noneho mu rukundo rwabo ntibamenye kubyitwaramo rero iyo ukunda umupira nk'umusportif uba wiyumva yuko niba ugiye muri Rayon Sports iyo Rayon Sports ikaba ari ikipe ihanganye wenda na APR niyo byaba bihanganye ntabwo bikuza kuba umusportif abakinnyi bawe nibo ba mbere ugomba kwigisha icyo kintu kugira ngo batajyana buri gihe tension mu kibuga bahawe n'abantu b'abafana kuko abafana bo baba bakunda umupira biriya babyitanga iki bya passion yego buriya rero gukunda na passion rimwe na rimwe ukora udukosa yego ariko iyo ukunda urukundo ruhamye rwiza utekereza kurushaho bigatuma rero bakinnyi bigisha gukunda umupira no gukina bafite urwo rukundo rero kuva muri Rayon Sports nkajya gutoza PR birumvikana ko harimo akantu katoroshye iby'amahirwe yanjye nta nubwo Rayon Sports igeze intsinda utoza PR nta na rimwe Rayon Sports yatsinze rero nabyo ngira ngo byampaye amahirwe Rayon Sports hari yabaga ivuga iti buriya muntu wacu yagiye muri Rayon byagenze muri APR mu APR nawe akavuga ati mana nidutsindwa buriya nawe arabayibigizemo uruhare kuko turabizi yavuye muri Rayon turabizi ko ari umureyo aho rero amahirwe nagize APR icyo gihe yanjye yari organize
yari organize ndanabishimira abayobozi bayo kuko barayorganizaga ku buryo umwana nta kintu yaburaga umwana baramwegeraga muri muri za entraînement zarangira bakabaganiriza hari n'igihe twanatsindaga umuntu nka yibingira akaza ati aba bana batsinze rwose bahaye ikimasa bagamugata mu kirya bahaye ikimasa noneho bakazakiba bagira ku munsi wa entraînement nko kuwa kabiri buri mwana agatahana inyama mu rugo akajya guteka n'umuryango we bakishima urumva rero byarimo ikintu cy'urukundo cyane ku buryo njye nagize amahirwe icyakora cyo nakubeshye yo kudatsindwa na Rayon Sports igihe nayitozaga ariko se ko barabivugaga byari byo wafanaga rero kubera kuyikuriramo nayigiyemo ndi muto yego urumva ko Rayon Sports nayigiyemo muri 78 nari mutoya mfite imyaka 21 kandi mbere yayo nk'imyaka 2 bazaga gukina muri groupe yego bakaza by'imyitozo bakaza tugakinana nabo ugasanga turaziranye noneho bigatuma hazamo kantu k'urukundo kurenza yandi kurenza yandi makipe ariko iyo nabaga ntoza nabaga n'umutoza w'ikipe runaka ntabwo nabaga ndi umufana w'ikipe yariyo yose ariko mu gutoza ari ikintu cyo twumva cya pressure umutoza ukagira nka pressure ya match ibyo bintu yo wagiraga nka pressure kuri match bya byaterwa ni ganiye match ese ubundi ni gute wajeraga pressure yawe pressure mu mupira ntabwo ishobora kubura uburyo bwo kwijera nibwo bwa ngombwa kubera ko iyo utayifashe ngo use n'uyoroshya nta nicyo ushobora gukora nta nubwo ushobora kubasha kugutoza rero pressure cyane cyane ku ikipe muri buhure ikomeye pressure ntiyashoboraga kubura pressure yabanzaga igaturuka mu bafana abafana ugomba gutsinda bigomba kugenda bitya pressure igaturuka mu buyobozi kenshi abayobozi bakuyobora nabo yabaga ibariho kubera baba bashaka gutsinda noneho yose iyo yose ikaza ikakumanukiramo nk'umutoza ugomba wowe kuyobora abantu mu kibuga kugira ngo batsinde hejuru y'iyo pressure rero ikintu ngiye nayishobozaga ni uko burya nagize amahirwe kuva natoje nkigira ingufu zo kubasha gukora ama exercice buri gihe mbere yo kujya muri match ikomeye nakoraga exercice za yoga nkeya kugira ngo umutwe wanjye numve ko uri hamwe nkayikora iminota 15 ikamfasha noneho nkajya kubona abakinnyi banjye namaze kumva yuko iyo pressure ntayihari najya nabo kujya kuyibatsindagiramo babaga bamaze kumva abafana burya abakinnyi bagenda mu bafana cyane babaga bayifite byabaga ngombwa ko nanjye nyibavanamo ariko nakubeshye buri gihe nta mutoza waguhisha wakubeshya ko pressure itamugiraho uruhare rukomeye wumva yabagabanutsemo ukabahobera ukabaganiriza ukababwira ati ni match nk'izisanzwe ni nk'iyo twakinnye ushize ukababwira ariko ukababwira ati mwubahe ibyo twaganiriye muri kariyeri yawe yo gutoza wamaze igihe kinini utoza ekipe ya Rwanda FC iyi ekipe mwanatwaranye igikombe cy'amahoro abenshi bari abarundi niki cyagufashaga kubana nabo ahanini kuko amakuru atubwira yuko mwari mufitanye ikintu cyitwa umubano hamwe abakinnyi ikipe ya Rwanda FC nayifashe ari ikipe y'abana bose baziranye bari bavuye hamwe bari abana bari baragiye muri ekipe nasiyonali y'abana i Burundi baragenda bagera no mu kimwe cy'umunane cy'isi cy'isi bagikoreye muri mu Barabu mu gihugu cy'Abarabu abo bana kuko ndabibuka bitwa ba Pacifique ba Kayaye ba Blaise ba Freddy ba Segura ba Muyari abo bana bose bari barakuranye ahantu hamwe ku buryo njyewe ikintu nakoze kinini cyari cyo kuba discipline nta discipline bari bafite nta discipline nanye kuko nta mukinnyi nongereyemo
nasanze araba baba aba abagatanu abagatandatu ari ikipe kubera kutabasha kwiruganiza batabashaga kugera kuri ngere ikintu cy'ambere nageze nkigeramo ku mwitozo wa mbere hari umukinnyi warakaye afata umupira awutanze ikibuga ndamwirukana tugende ujyane ujyane ufata uwo mupira ntuzagaruke yego abantu rero bayoboraga Rwanda FC batuye umutoza se uzanye ibi ko bari bamenyeye ko umuntu nk'uwo mwana nk'uwo atera umupira hanze murimo kwitoza bikaba ari ibintu bisanzwe umwana ndamwirukana abandi baratangara barikanga ko yari umukinnyi w'umuhanga bibaza ati kucyumwere tuzakina atarimo yego abana ndabatoza mbigisha gukundana mbigisha uko bakina mbigisha uko begerana mbigisha uko bitwara mu kibuga mbigisha imyitozo abana bankoreraga ibintu makipe yose natoje ntajyaga mbona none rwa rukundo bari bafite ruragaruka bari barishwe na kwitwa no kutayoborwa neza muri discipline nziza abana mbayoboza discipline bakina neza tugera naho rwose dutwara igikombe kandi rwose dutsinda atari bimwe abantu bakina bakavuga ngo yatsinze hamana batsinda ku buryo bugaragara navuga nti uyu mupira ubwo ugiye hariya nzi neza ko hariya ari buve igitego umupira uragarutse baradusatiriye nkamenya ko uhita uha Pacific cyangwa Irunga cyangwa se Patrice witwaga Patrice nkaba nzi neza ahantu nshobora guhamagara nkamenya aho ari buhagarare mbese n'abana namenyereye vuba cyane bidasanzwe ni kuvuga ko bari bafite impano bakeneye umuntu wo kubayobora muri Sekafa 99 be oya muri Sekafa 99 nari entraîneur principal nungirijwe n'uwitwa Ndindi Ndindi naningijwe n'uwitwa Ndindi ahubwo n'undi witwa biwatozaga Burundi Kanyankore na Kanyankore ya wundi yego ikipe mu by'ukuri niyo bari bafite amamizero ikipe ari ikipe ikomeye yanitwa mu by'ukuri yitwaye na neza cyane kuko twarakinnye tugera mu cya kabiri duhura na Kenya yego ariko hagataho na Rwanda nayo yageze mu cya kabiri yego noneho turavuga ati nidutsinda Kenya ka Rwanda be turagakandagira turagacaho maze tugira ibyago iyo match turayitsindwa na Kenya yari ariko ikaba yari ikomeye mu by'ukuri yari ikomeye natwe twari dukomeye ariko buriya mu mupira iyo mwageze mu kimwe cya kabiri na finale habamo n'utuntu tw'amashansi hari umukinnyi narwaje cyane icyo gihe witwa Ndagano yararwaye turi bukine ari umukinnyi nabaragaho cyane ku mwanya umwe w'imbere urebye icyo twabuze n'abakinnyi b'imbere icyo gihe hagati ntabwo hari hameze nabi ariko imbere tukabura abantu bo gutsinda uwo rero namubaragaho cyane burya mu by'ukuri hari igihe uba ufite kipe wibaza ngo iruzuye ariko nk'abasimbura batahagije kandi ibyo byaturutse ko twebwe twagombaga gutanga amakipe abiri hano Rwanda A na Rwanda B abagombaga kuba bashora gukina basimbura aho ngaho bari muri B rero tugera muri demi finale abona abanjye bagabanutsemo gatoya dutsindwa turatsindwa birambabaza ariko noneho duha amahirwe Rwanda A tuyigira inama tubaba hafi ku buryo batsinze u Rwanda rwose ruranezerwa nyuma y'iyo Sekafa 99 Rwanda B itwaye igikombe umukuru w'igihugu abahaka perezida w'igihugu abahakado yo kujya mu twagiye mu mahugurwa yaravuze ati aba bana ukuntu bitwaye ndabona bafite indi myitozo irengejeho bazaduha umusaruro urengeje uyu
rwose baravuga bati longe ni usanzwe utoza ikipe nkuru y'igihugu uratujyanira ababana bajye mu Budage bajye kwihugura amezi atatu ahantu heza cyane nababwira ko aho hantu tuhageze twasanze ikipe ya Manchester United ihavuye mu myitozo murumva abantu ko bameze yego dusangayo umutoza bari bahisemo ukudufasha witwa Rudy amaze igihe gitoya yitabye Imana byarambabaje cyane kuko nawe twagize ibihe byiza nawe noneho turatozanya tutozanya abana twari twajyanye hari iki rero twagize ibihe byiza uretse ko ibyago byo kujyana abana bafite indoto yo kumva ko bageze iburaya batagomba kuvayo nagira ibyago cyane tubwiye neza ukuntu watwaye abakinnyi b'ikipe y'igihugu bagatorokera mu Budage ni igitangaza kuko byarambabaje najyanye abana abana mbona bari hamwe twabanje ku hamwe na federation icyo gihe niyo na fandisi z'abayoboraga turabyitondera tureba abana dushobora kujyana hariya kuko bakazagira imyitozo izagira akamaro muri kuzamura ikipe y'igihugu turagenda tugeze hariya b'iminsi ya mbere bose bitoje neza bimikizere ko bizagenda neza ibuka ko hari na ambassadeur cyo gihe yari Bernard Makuza akajya dusura buri kigoroba akaza akaduha morale tukaganira imatch kuko twagiraga imatch z'imyitozo aho tugiye gukina akabara hari ambiance nziza ariko ntabwo yatinze cyane kuko ndibaza ko abana wenda bari batangiye kugira amakontakti n'abantu bandi ntazi munsi yaho iryo shuri ryari riri hari na train station station ya train ya gari ya moshi aho zihagarara ibibaze bahamenye nge ntaranahamenya aho kubwirumva kigoroba wenda baratemberaga bakamenya none ubwo wenda bo bavuganaga barabwira ati naho tuzaza kubafata tukagenda noneho tukagenda tukajya tukaganira ikigoroba neza tumaze kurya twakundaga kuganira imyito ibyo programu y'umunsi ukurikiye tukagenda mu gitondo twajya mu gufata ifunguro mu gitondo najya kubabara kuko buri gihe twarababaraga mbere yo kugira icyo twose tujyamo burya bibinga ngombwa kubara abakinnyi bawe ukabona hari muri abo babiri noneho abandi babagabo babizi njye nkibaza ko abo barabuze wenda hari ahantu batinze ntitube dutangire barababaza icyo twatangiye kikarangira tukajya mu myitozo ntabubonye noneho byagera nka mu masaha sita nkatangira kwibaza byinshi noneho nkabwira Rudy rega turimo gutoza ariko hari abana n'aba bana babiri babura kuko yambwiraga ibyo turi butoze akaba aribyo bikoresha bagahagarara akareba ko ndimo gutoza kugira ngo tuzeganire ikigoroba ankusore nanjye nigiragamo mu byukuri nuko abana ubwo nk'abanda babuze hacamo nk'iminsi nk'ibiri n'abandi babiri nk'ababura nandikira ikiganiro nabwira numva birakomeye nuko ko fandisiza yari ahantu yaragiye muri mission hanze aravuga ati wihangane nzanyura aho ngaho noneho tugerageze kuganira n'abo bana turebe icyo kubafasha ikintu cyababaje rwose mu gitondo turimo dusangira nawe nanone tubura umukinnyi umwe abakinnyi bagiye kudushiraho tangira kugira ubwoba rero atashye yagiye gutanda mwe numva fande nge ndabona mu byukuri byiza iyi stage twayihagarika kubera ko tuzageraho abakinnyi badushireho yego aravuga ati nibishoboka ntabwo twabihagarika ibintu ni ibintu bya planinzwe igihe perezida wa repubulika niwe ubwe wabahisemo kuza hano ati reka tubanze dutange raporo i Kigali tubivuge nabo batugira inama hagati aho ngaho perezida azahitwa Mayans
kubera ko iyo yaje akunda kwakira abanyarwanda noneho natwe baradutumira baradutumira tujya mu dusanga abandi banyarwanda baraho noneho mu bibazo babazaga umwe arahaguruka ati ariko nk'ubu ikipe y'igihugu mwazanye hano hakaba nta bakinnyi bose barigendeye mwayizanye gukora iki bese ubona ko ari nk'avuga ati ntacyo bamaze yego noneho urumva nagize ubwoba ko numvaga ari igihe bireba wa mbere ninjye uri buvuge ariko perezida wa repubulika aramvugira aravuga ati twohereje abakinnyi abana kwitoza hano ntago twohereje amabandi rero abana bazima bazagume bitoze abagiye ubwo nyine tuzi urwego barimo ubwo ngo nubundi twabibeshye nago bari abana bazima numva bimpaye ingufu atu bituma tugumayo dutaha nyuma y'ukwezi n'igice.